Shalom shalom bakundwa, shalom mu mutima wawe, shalom mu bugingo bwawe, shalom mu gihugu cyose uherereyemo, ahantu uri ugifungura iyi video ukanyumva, reka nkubwire ngo shalom shalom. Imana ishimwe, Imana ihabwe icyubahiro, Imana ibisingirizwe, ikitwemereye kubyuka, ikitwemereye kubaho, guhagarara mu isi y'ababaho, umuntu akabasha kubumbura umunwa akavuga. Ni ishimwe rikomeye, ni ubuntu Imana niyo iduha kubaho, kurama, gukomeza urugendo rw'ubuzima, guhumeka, ni Imana ibiduha ibishimirwe. Uyu munsi reka dusengere muri iyi Zaburi 128 yose, tugiye kuyisoma, niturangiza dusenge. Ubuntu bwa Yesu yasize muri iyi Zaburi bwose tubufate, tubwakire mu izina rya Yesu Kristo. Iyi Zaburi ya 28 iravuga ngo indirimbo y'amazamuka. Hahirwa uwubaha Uwiteka wese akagendera mu nzira ze, kuko azatungwa n'imirimo y'amaboko, uzatungwa n'imirimo y'amaboko yawe. Uzajya wishima, uzahirwa. Umugore wawe azaba nk'umuzabibu wera cyane mu kirambi cy'inzu yawe. Abana bawe bazaba nk'uduti twa elayo bagose ameza yawe. Uko niko umuntu wubaha Uwiteka azahirwa. Uwiteka azaguha umugisha uva i Siyoni, nawe uzabona ibyiza biva kuri Yerusalemu iminsi yose ukiriho. Ni koko uzabona abuzukuru bawe, amahoro abe muri Isiraheli. Amen. Haleluya. Turakoresha amaraso ya Yesu, turakoresha umuzuko, turakoresha umusaraba, uko ari bitatu: amaraso ya Yesu, umusaraba, umuzuko. Bikurikiranye uko ubishaka, ariko mu masengesho yawe ntibiburemo. Amaraso Yesu atwuhagire ikibi cyose, icyaha cyose cyari kituriho, cy'umwuka wera w'Imana cyose adashima, cy'icyaha, gihanagurwe n'amaraso ya Yesu. Imana itugirire imbabazi. Hanyuma umusaraba uturwanirire. Harimo kurwanirirwa n'Imana muri iyi Zaburi. Umusaraba uturwanirire, kandi amaraso ya Yesu agenda mu ijwi rivuga. Ijwi rigenda mu maraso ya Yesu Kristo rituvugire. Uku guhirwa gusohozwe mu buzima bwacu, gusohozwe ku bugingo bwacu, gusohozwe mu mibereho yacu. Tubwakire ubuntu bw'amahirwe, tubwakire biciye mu ijwi rigenda mu maraso ya Yesu. Rive kandi bive mu isi y'umwuka, tubiboneshe n'amaso, no mu isi bifatika, kandi no mu isi y'umwuka cyangwa se mu buzima bwacu bw'umwuka, naho aya mahirwe ajyemo. Amen. Mu rugendo rwacu rwo gukorera Imana, buri wese icyo ufite ukorera Imana, amahirwe naho ahagusange mu izina rya Yesu. Amen. Umusaraba rero wo uraturwanirira. Hanyuma umuzuko utuzure, ibyacu bizuke, uvange ubuzima bwawe n'umuzuko. Ubuntu Imana yasizemo bwose muri iyi Zaburi, biciye mu muzuko wa Kristo, tuzuke kandi twakire ubu buntu mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Haleluya. Indirimbo y'amazamuka. Hahirwa umuntu wubaha Uwiteka wese akagendera mu nzira ze. Mana yo kubahwa, Mana yo kwizerwa, Mana yo kuramywa no gusingizwa. Yesu wazutse, Yesu wo kubahwa, Yesu wo kwizerwa, Yesu mukiza, Yesu umuyobozi, wowe uyobora intambwe zacu mu nzira uducishijemo, wowe uyobora ibirenge byacu. Turagushimiye Mwuka wera w'Imana, ndagushimiye. Ndashyira hejuru izina ryawe, ndashyira hejuru icyubahiro cyawe, ndagushimiye. Haleluya. Izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ni iryera Mwami. Urakwiriye, urahambaye, ndabigushimiye. Shimwa nyaguhora ku ngoma Imana. Shimwa Kristo Mwami w'amahoro. Shimwa Mwuka wera, mufasha mwiza. Turashyira hejuru izina ryawe.
turagushimiye amahirwe watuzaniye muri uku kwezi ko guhirwa. Twakira amahirwe y'abakubaha mu izina rya Yesu Kristo, kubw'amaraso ya Yesu Kristo. Amahirwe y'abakubaha turayakiriye Uwiteka, turabyakiriye we munyembabazi Yesu. Uyu munsi turawuvanga n'imbaraga z'amaraso yawe Yesu. Maraso yawe, duhagaze imbere yawe mu musaraba wa Kristo mu izina rya Yesu. Mu muzuko amaboko yacu, jambo ryavuze ngo tuzatungwa n'imirimo y'amaboko yacu. Turasengera imirimo yacu, dusutsemo amaraso ya Yesu. Ibikorwa byacu dukora, utuzi dukora, twogejemo amaraso ya Yesu Kristo. Abafite ibyo bikorera, amaraso ya Yesu yoze. Kandi mwami, amaboko yacu turayinitse amaraso ya Yesu yozwe. Ikibi cyari kiyariho, ibyari cyarayafashe cyose, igihanda cyari gihagaze ku maboko yacu mu izina rya Yesu, ku irembo ry'amaboko yacu. Cyo ngicyo musaraba wa Yesu turwanire, umenagure buri kintu cyose cyari gifashe amaboko yacu, iminyururu imenagurike kubw'umusaraba wawe. Mwami, ndasenze imirimo y'amaboko yacu duhirwe. Aya mahirwe turayazanye. Haleluya, haleluya, haleluya. Twakiriye ibi byishimo biva mu ko twakoresheje amaboko yacu. Abashomeri baha akazi, bakira amahirwe yo kubona ibyo bakora. Badafite imirimo bakora, mwami, abafite ababoshye, abafite inyatsi, mu musaraba wa Yesu Kristo barwanira ubahoke. Yesu, uzura amaboko yacu, uzura imirimo yacu mwami. Bari bafite ibyo bakora bigapfa, bari bafite ibyo bakoraga Yesu bikabacanga. Aho hose mwami, ubaha ibyishimo, ubahereza icyo gukora, uturemere mu buntu bw'igorogota. Haleluya. Ngo umugore wazaba nk'umuzabibu wera cyane, ngo mu kirambi kizuye abana bawe bazaba nk'uduti twa elayo bagusa ameza yawe. Turasengera ingo zacu mwami mu izina rya Yesu Kristo. Abo twubakanye nabo, turasengera abagore twubakanye nabo, turasengera abagabo twubakanye nabo. Mana, umuntu wese ukurikiye, waba uri umugore waba uri umugabo, turisengeye mu maraso yawe Yesu, mu izina rya Yesu. Reka duhirwe, abagore bahirwe, abadushatse bahirwe mu izina rya Yesu, abagabo bahirwe mu izina rya Yesu Kristo. Yesu, mu nzira zacu zose, mu nzira zabo zose duhirwe. Abana bacu turabasengeye, nabo bahirwe mwami. Tubatuye amahirwe wazanye mu nzira zose, mu buryo bwose mwami. Haleluya, haleluya. Yesu, amaraso ya Yesu yoze ibitagomba kuba mu ngo zacu bivemo, ibitagomba kuba mu rubyaro rwacu bivemo mu izina rya Yesu. Umusaraba wa Kristo urwanirira urubyaro rwacu, urwanirira ingo zacu. Muri iki gitondo turabiteruye imbere yawe, turabizanye. Tugirire ubuntu, tugirire neza mu izina rya Yesu. Amazina y'abana yabacu ahirwe, havumurwe, hamwakurwe mu izina rya Yesu. Amaraso Yesu atwuhagire imyaka n'imikoshi, yuhagire imyaka n'imikoshi mu rubyaro rwacu, bitava ku mwuka w'Imana byose turabyiyuhagiye n'amaraso yawe Yesu. Yesu, uzure ubuntu bwo kuzurirwa, aya mahirwe yo kuzura ibyacu, ingo zacu zizuke, aby'abana bacu bizuke. Turahakiriye aya mahirwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kubo tubakanye nabo, aya mahirwe wazanye kuba kuri bo turayakiriye. Amahirwe wazanye mu rubyaro rwacu turayakiriye. Haleluya. Abantu bacu nk'uduti twa elayo banezerwa b'amahoro, ngo bagusa ameza yacu. Haleluya. Turagushimiye Mana, utange gushyira hamwe, guhuza mu ngugirire neza bera bose mu izina rya Yesu. Uko niko umuntu wubaha Uwiteka azahirwa. Aya mahirwe mwami nasesekare, buri wese ukurikiye iyi video mu cyiciro arimo aherereyemo yakira aya mahirwe, kuko yatuzaniye, turayakiriye. Uwiteka azaguha umugisha uva i Siyoni. Mwami Yesu, twakiriye umugisha uva i Siyoni muri iki gitondo, muri uyu munsi wacu twakiriye umugisha uva i Siyoni. Urabona ibyiza biva kuri Yerusalemu nk'iminsi yose tukiriho. Haleluya. Twakiriye kurama, iminsi yacu yo kubaho itubere iminsi myiza, itubere iminsi y'amahirwe. Haleluya, haleluya. Itubere iminsi yo guseka, itubere iminsi y'ibitwenge, itubere iminsi mwami, haleluya, yo guhagarara twemye mu izina rya Yesu. Uyu mugisha turawakiriye wo
kurama, umugisha uva i Siyoni turawakiriye mu byacu, mu rubyaro rwacu, mu ngo zacu, mu mirimo yacu, mu mihamagaro dufite. Twakiriye muri uyu mugisha uva i Siyoni. Ibiganza byacu turabiteze, twakiriye umugisha. Tega ibiganza wakire umugisha Imana yazanye ngo Uwiteka araguha umugisha. Ni nonaha Mwami, ntabwo ari muri nza. Uwiteka arampa umugisha uva i Siyoni, nanjye ndabona ibyiza biza kuri Yerusalemu iminsi yose nkiriho Mwami. Haleluya, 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 haleluya. Mu byacu n'abacu, mu miryango yacu Mwami, turabonamo ibyiza, turabonamo ibyiza. Haleluya. Iminsi yose tukiriho, aho twabonye ibibi bihanagurwe. Ngo ni koko uzabona abuzukuru bawe ngo amahoro abe mu Bisirayeli, amahoro abe muri twe, kutwe bacungujwe n'amaraso ya Yesu Kristo. Turisengeye amahoro abe muri nge, mu buzima bwanjye, amahoro aganze, amahoro yime. Haleluya. Uduhe kurama, tubona abuzukuru n'abuzukuruza. Uduhe kurama, tugere kure, ibyacu birame, ibyo waduhaye birame, mahirwe watuzaniye arame. Mu izina rya Yesu, mwuka wicaga ibyacu umenagurwe n'umusaraba. Amaraso Yesu tuyatwikirije, tuyagotesheje aya mahirwe. Mu izina rya Yesu, aya mahirwe wazanye ntazongera kuducika. Aya mahirwe wazanye turayakiriye, aya mahirwe wazanye turayafashe, aya mahirwe wazanye tuyabayemo. Kandi Mwami, tubonye abuzukuru bacu, twakiriye kuramana ibyacu. Urakoze Yesu, urakoze Yesu. Tubonye ibyiza, abana n'umugisha, tubonye ibyiza, tubonye ibyishimo. Uraturemeye Yesu, ni wowe urema abuzukuru babaho kuko waremye. Twakiriye kuremerwa, ubuntu bwo kuremerwa, ibitariho biremeke. Amahirwe yaducitse muri Yesu Kristo, agenda mu muzuko. Utuzurira ibyacu Mwami. Haleluya. Uwiteka, turaguhimbaje, turaturira ijambo ku mazina yacu, turaturira ijambo mu buzima bwacu, turaturira ijambo muri uyu munsi, muri buri saa y'uyu munsi. Uwiteka, harahirwa kuko tukubaha, turahirwa kuko tukubaha, tukagendera mu nzira zawe, kuko twamenye Kristo. Turahiriwe, twakiriye amahirwe y'abamenye Yesu wazanye, kuko tuzatungwa n'imirimo y'amaboko yacu. Turabyakiriye, amaboko yacu kagiriwe neza nawe, ngo kandi turayatwishima. Haleluya. Turabona amahirwe, abo twubakanye nabo baraba nk'umuzabibu wera cyane mu kirimba cy'inzu yacu. Haleluya. N'abanyamugisha nabo ngo abana bacu baranka uduti twa elayo. Haleluya. Bagusa ameza yacu. Uko niko, uko tukubaha Mwami, duhiriwe. Twakiriye amahirwe y'abakubaha, turayakiriye. Uwiteka, uraduha umugisha uva i Siyoni, twawakiriye kandi turabona ibyiza. Maso yacu abonye ibyiza mu izina rya Yesu Kristo. Kandi n'iminsi yacu yo kubaho irarinzwe, tuyinitse mu maraso ya Yesu, tuyigotesheje umusaraba, tuyifatanije n'umuzuko. Mu izina rye cyaragabanyije imyaka yacu yo kubaho. Turasenze ngo imyaka yacu isubire uko wayiremye cyagiye ukiturema. Imyaka yacu isubire uko ibyayigabanyije, ibyo twatuye bisibike mu izina rya Yesu. Byashaka kuturya, byashaka kutunaniza, ibyo byose biveho. Twakira ihirwe ryo kurama. Urakoze Yesu, turabyakiriye. Amazina yacu arame, n'ibyo uduhaye birame mu izina rya Yesu. Nta byacu bizongera gupfa mu izina rya Yesu. Urakoze. Ngo nuko turabona abuzukuru bacu, turabona ibyiza Mwami. Aho twabonye ibibi birarangiye, bakutuzaniye amahirwe yo kuba amahoro. Wa munsi we turabugira amahoro, wa munsi we turabona ibyiza, wa munsi we turarama, wa munsi we turabaho, wa munsi we turabahiriwe mu izina rya Yesu Kristo. Amahirwe afatane n'amazina yacu, afatane n'ibiganza byacu, afatane n'intambwe zacu aho turi bujye, afatane n'ibitekerezo byacu, afatane na buri kintu cyacu cyose. Urakoze Yesu. Amen, amen. Shalom. Yesu abarinde. Mwari kumwe nanjye Mame Benezeri.